Kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka bene data. Igitondo cyiza kandi cy'umugisha cyangwa se igicamunsi cyiza bivanye naho buri wese aherereye ku migabane itandukanye y'isi. Mwese mwemeye kwifatanya natwe gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none kuwa 24 Kamena 2025 kuwa kabiri iragira iti Imana irabarakariye abakurwanya. Imana irabarakariye abakurwanya. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turirimbane indirimbo ya 205 mu ndirimbo zo gushimisha Imana igira iti urwane intambara nziza. Niturangiza dusoma ijambo ry'Imana riri muri Zekariya igice cya mbere 15 kugeza kuri 17.
haleluya, haleluya. Yesu ni byose, kumufite ntacyo wabasha gukena. Umufite Yesu arashoboye bene data. Reka dusome ijambo ry'Imana muri igitabo cy'umuhanuzi Zekariya igice cya mbere murongo wa 15 kugeza kuri 17. Haravuga ngo kandi ndakariye amahanga yiraye burakari bwinshi kuko narakariye Abisirayeli buhoro, ariko bo babagiriye nabi birenze urugero. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, ngarukiye i Yerusalemu mpafitiye imbabazi, inzu yanjye izahubakwa, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. I Yerusalemu hazagereshwa umugozi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana yacu yuzuye ifuhe, nta na rimwe izigera yemera ko abanyamahanga baducura bufuni na buhoro. Ntizigera yemera ko batwishima hejuru, ko Imana yacu idufite mu biganza byayo. Zekariya muri iki gice cya mbere murongo wa 15 kugeza kuri 16 haratubwiye ngo kandi ndakariye amahanga yaraye uburakari bwinshi kuko narakariye Abisirayeli buhoro, ariko bo babagiriye nabi birenze urugero. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, ngarukiye i Yerusalemu hafitiye imbabazi, inzu yanjye izahubakwa, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. I Yerusalemu hazagereshwa umugozi. Imana yacu yakwemera ko abanyamahanga batwishima hejuru, badutwara bunyago. Imana izemera itanga ingabo nyinshi zipfe ku bwacu. Imana ntizigera yishimira ko batwishima hejuru. Imana irakariye abakugiriye nabi mwene data, abakurwanya, kandi nibahagurukira ntibazayitsinda. Izabatsinda nta numwe wabasha kwikoma mu nkokora. Barakajwe nuko Imana yakugiriye neza, ariko nabo irabarakariye. Barakubabajije, ariko iyo iraje ikugirire neza. Baragukomerekeje, iraje ikomore. Baragutaye, iraje igutoragure, ikwiyegereze. Ibyawe byasenyutse, iraje ibisane. Ibabajwe n'ibyo bagukoreye, iraje iguhe ihumure impande zose, kandi ikunezeze mu cyimbo cy'umubabaro. Ije kuguha ibyishimo n'umunezero. Barakurwanyije mu kazi, mu bucuruzi n'ahandi, ariko Imana ije kugutabara. Abakurwanya irabakurwanyirije, irabahagurukiye, irabarakariye. Komera wicika intege, urugamba rurarangiye mwene data. Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu irashoboye, kandi tegereza, igihe nikigera uzabona urugamba rurangiye. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugire neza. Amen. Dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndakwereka uyu mwene data ufite urugamba rw'abantu bamuhagurukiye, abamumereye nabi, abamufitiye ishyari mu byo akora, abamurwanya. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwingize kugira ngo umurengere, umutabare, kandi umugire neza. Ndasabye kugira ngo ukuboko kwawe kubane nawe, kandi iki cyumweru azabona ukuboko kwawe. Urakoze, urakarama. Bana natwe muri byose, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo musenze. Amen. Mwari kumwe nanone nk'uko bisanzwe na mwene so muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Musafiri Gakombe, Shumba mukuru itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda ICCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese bene data. Mbifurije kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.